Kugira ngo turagenda gutya ngo tugaruke gutya ngo tugaruke. Long time. Yeah. Có người đến, có người đi và có người ở lại. Có lúc khôn và cũng có lần nhớ dài. Có lúc tuổi, có lúc vinh và có lúc thăng hoa. Có ngày cười, có ngày khóc. Mbese bitewe gusa koko nawe Shagira ngo si danger mwa. Ubundi mu gihe u Rwanda rukiri landlocked country, bro, nta muntu wazatera imbere. Nk'ubu ngubu nkawufashije ukankandira kuri subscribe kuri Nyawe Comedy, twese tugatera imbere nk'Abanyarwanda muri rusange. Nkawe muntu wese ukurikiye, unkurikiye ubusayizi, fasha ukande kuri Nyawe Comedy, dukomeze dutwike, natwe tuzakira igiti ifaranga ry'umuzungu. Uzika ibaba we, uziko ari byo we, nanjye ndeta nkanda ku gasaraba. Harya ngo channel yanyu yitwa ngo iki? Channel yacu yitwa Nyawe Comedy we. Eh, Nyawe Comedy. Nyawe Comedy. Okay, nanjye ndabikora ruzungu man, dore ko twava mu bukene. Ewana, noneho jyewe ubu ngubu Abanyarwanda ndabizi tugomba gusenyera umugozi umwe, buri wese nkagenda gutya isi yose inzenguruka ifollowinga, abandi bakora like, bana like, abandi bakanda subscribe. Ubu ngubu abana b'Abanyarwanda natwe tukareba ko twatwika ibintu bikaryoha. Okay, ciao ciao, jye banyita Fashion Killer. Imeze gute, Fashion Killer? Jeni neza warone, ariko sha wabaye jani noneho nibwo Eh, kibabaye man, jani. Njye man, njye mba ndi ku byangwe. Ewana. Cyangwa se hari comment bagitera. Ewana, sha ibintu birakubiye gusa sha, ewana, nibura tu. Mbese mwana murajya hehe ko mbona Ubu ngubu man, ataje? Jembe ubu ngubu tuvugana jembe ndimo nita Nyawe Comedy. Yigo se? Nyawe Comedy. Ariko wowe niba ufite agasimba kande kuri ka gaplus, noneho usharinge ku nshuti zawe kugira ngo man, urebe Abanyarwanda tugomba gusenyera umugozi umwe. Ariko uzi ko ari byo? Nibyo. Nasize ku muriro, ndaza kubikora. Ubinkorera, ubinkorera. Nanjye rero dore buriya afite ikintu kinkomereye. Ndacyumva ne rero. Njyewe afite imbaraga zanjye nyine. Gusa usifite ubushobozi bwo kuzitanga, kuko wazimanye inama y'ubushobozi bwo kuzikora nazitanga, aho nagira ngo mwinjize muri business igira uti. Jewe we wa Fashion Killer, waza akazi. Mbaza ngo igira uti. Igira ite? Wowe ugomba kujya ushakira abantu rero ubabwira ko mfite imbaraga, turabizi ngo dusanzwe dutwika twe. Ihi, gutya. Tutwika tukimanukira. Ewana. Urumva rero ugomba kuba inzanira abakiriya. Ako kabyitoro kamwe, ah, hano dufite imbaraga, dufite imbaraga, yo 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 yo, baje baje. Witonze dore ko nawe ubyina mbere y'umuziki, uzagenda ubabwira buryo ki nyine mfite imbaraga, nabaha imbaraga zibarinda ibintu byose. Noneho wowe nuzajya ubazana, nzajya nguha kimwe cya kabiri. Kimwe cya kabiri, kimwe cya kabiri. Kuko Ah, n'ubundi waba we. umva, ubundi ntabwo nzayaca munsi y'500,000. Ako ndagakoza, ako ndagakoza. Uwo nzayasonera n'200,000. Kandi ikindi nzajya mbanyuramo nanjye, mbanyuramo ukwanjye, kuko urabona nanjye ibintu bimeze nabi ukuntu. Noneho na turiya tuboro wazajya ubabwira yuko he. Utu tubari twomeye tw'abakuru. Ako ni akamana gato ugenda. Aka ni akamana gato, akamana nzajya nkita Godikira. Okay. Ubu tugiye gukira warungu. Amafaranga twayarya. Yewe we, turakize warungu. How are you? God have Time iba yabaye rose kare se, waba ukunda umuntu ukamuburira time, uragenda ukavuga ngo reka nkojyoremo ko nubwo mba ngiye gukojyora chérie, ubu nyanzeho. God have mercy upon us. Kumanina biba byaranze, abatsinda ko biba ari byinshi. How are you? God have mercy. Amakayi nayakoraga mu igunira. God have Yewe zaburi ndagitwaye, ikizaba nzanywa umuti. How are you? God have mercy. Sorry kuba nari natetse, nari nyikubye gaciza. Yewe gamani, igikapu cyanjye. Inyana z'ingagi bene ngango bazamenya gute ko umuntu aba yavunitse akoreye ibintu byiwe? Komana ubu koko nk'umuntu untwaye igikapu cyanjye koko, ma kibaje ni gifite nari mfite chéri yanze no kuza gutora miliyoni zanjye 20. God have mercy upon us. Tumanina. Umunsi cyane kundorere mani, inyana y'imbwa inkojejeho mwana. Inka yanjye, ntumbwire ngo barakwibye. Batanyibase igikapu mani cyanjye cyari kirimo na gift ya chéri, miliyoni 20 na telefone ya smartphone. Yewe ga mwene nyogokuru, uzi yuko uvuze gutya imbeba zo mu rugo zose zigacika imirizo? Byore mani, ariko iwacu barambona bihaye kumpa, muzi ko bakinyibye ngiye kwihagarika mwana. Ariko ibaze walahi, umuntu w'umugabo unywa igikoma, uzi ko umugabo unyweye igikoma atamenya igikoma? Tuza mani, uzi igikoma we ntabwo kinywa, ubwo urasa gutya utanywa igikoma. Ye baba we, ahubwo reka nkwereke ibintu bizima. Njye mfite umupfumu original unkorera ibintu byose, ankoraho rikaka n'ubu ngubu do n'aka gafesi keza gutya Imana yambaye ni ukubera uwo mukire. Uvuze ijambo rizima, uwo mupfumu yangaruriza ibyanjye ngo tujye. Cumi, uwo mupfumu ni umukire, akiza umutima kandi akize ubundi afite Imana wewa, nanjye yampaye akamana gato ngendana. Sha, tujye kumureba gihe cyopfa nuko ndi bubone ibyanjye, kuko inyana y'imbwa yanyibye. Ewana gusa asaba byinshi. Akasha genda uyifite nubwo banyibye sinabura icyo. Wavayo wabira wabyihanganira. Naribi nishaka nanahume, ariko mbona uwanyibye. Okay, tugende, aha tugende reka n'ubundi niho nerekezaga. Naribi mani, tujye ko namubona. Noneho du waragukoraho gutya ryake. Có người Je ntabwo ari zo gapfa, ni Imana ubundi. Ewa nanjye yampaye akamana gato bita kira. Có người than. Reka da ndakwicisha buri icyo, nta kibazo mani, tugende tugende. Yeah. Có người than nỗi sầu. Yeah. Có người Yewe ahubwo do nyigera hano mise numva muri jyewe ahubwo. Niyo mpamvu se nanjye ntangiye kumva feeling nzumvira mu mabi afite akantu k'ubwoba. Yewe ahubwo wowe abakuru bakwishimira nuko utari ubizi. Yego. Mwana, dore turahageze ubundi ahangaha ahita ibukuru. Iyi niyo nzira ijyayo. Ariko reka nkwereke kubasuhuza nukugira ngo ihihihi ahubwo aho ngaho tugiye kugenda utaza kuzanamo bya bindi byanyu by'abantu b'iyi minsi, kuko dore bahita bagucisha. Ntareba imana, iyo ushaka urwawe urw'agakiza ujugunye ku ruhande ukajya aho biri. Sawa, kandi ushobora kwibwira ngo ushaka inka aryama nkayo, siko ubizi? Ko mbizi. Ushaka inka ajya mu isoko wowe. Wapi wowe. Yawe we. Niko bakubeshyesha. Urabi ye waruntu icyakubwira abakuru batangiye kumvugira. Ziriya ni sirenge zaho yewe mba nawe. Icyakubwira. Uzi tukigera tugomba kuririmba tugira tuti ngo turagenda ngo tube tubigezemo. How are you? God have Ngo turinjira gutya, ngo dusohoke gutya, ngo tuba turigezemo. Mama, murabasakuriza abakuru, muragenzwa n'iki? Tubabare bagiye kuba twari tuje ku kibazo twagize cyo kubura telefone. Muragendwa n'iki? Twakubazaga ngo ikambere barimo? Barimo. Okay, reka tujye kugarura. Nari nimugenda amarembo abiri. Numiwe! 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 Maze mfate ibyo kurya, mfate kurya bakuru, mfate kurya bakuru, mfate kurya bakuru. Bamwambwe muragezwa n'iki? Turabone mubyeyi, turagenzwa n'ibyacu twabuze. Batwibye telefone, igikapu n'amafaranga miliyoni 20. Ibyo nabibonye, ibyo ndi kubireba. Ninde ushaka? Ninde yibye? Ninde babyibye? Umuzi mubyeyi. Oya, ndabaza nimwe n'uyu nguyu, ninde babyibye? 如果不是亲眼 Ninde bibye, ninde? Njyewe mubyeyi. Undi asubire, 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 asubire. Namubonye, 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 namubonye. Witeguye gutanga ibyo bagusaba byose? Witeguye gutanga ibyo bagusaba byose? Byose nabitanga mubyeyi, ariko nkabona ibyaha. Igataha hano, igataha hano, igataha. Numiwe! Cyo cyo gatatu, cyo gatatu, cyo gatatu, cyo gatatu. Uzana amafaranga angahe? Uzana amafaranga angahe? Uzana amafaranga angahe? Nzanye 200 mubyeyi. Ibi 200 ntabwo byo wazana ko urahana imbaga zanjye ari ibinyobwa, imbaga z'abakuru ntabwo ari ibinyobwa. 200,000. Wishinyagura mubyeyi. 200,000 byo uzana. 200. Ni angahe, ni angahe? Ibiceri 200. Aho gasize, gasize. Ntabwo waje kureba ibinyobwa, ntabwo waje kureba ibinyobwa, ntabwo waje kureba ibinyobwa. Ugomba kongera gusaba, ugomba kongera gusaba. Numiwe! Ugiye kuva hano unyure muri iriya nzira, ugenda uhuma y'inguru bagera haruguru, wongera ugaruke. Vuga cyane, vuga cyane, vuga cyane, vuga cyane, amakuru bakumve. Wabikoze, wabikoze neza. Yego mubyeyi. Ubu ngubu uzabona inkoko y'ibaba rimwe, uko ibaba ngubu uzayibona. Nzashakisha mubyeyi. Iyo utayibonye uhita ubura ubuzima bwawe. Niba wiyemeje kuzayibona, wiyemeje kuzayibona, hekenya, hekenya kuri kano katsi, hekenya cyane. Ufite imbaraga z'amoko atandukanye, hari izo kubitisha abantu inkuba, hari izo kugarura abantu ukoresheje umuriro. Urabyumva? Hari n'izindi nyinshi, ariko ndumva iyo naguhitiramo, niyo yazajya uguhita abantu. Umuntu wakibye bitewe n'ahantu akwibiye, icyo aho wateretse, ugakubita ahantu, ubundi rero yarangiza akakikuzanira ataka cyane rwose. Urabyumva? Nibyo byiza mubyeyi, washaka ukamukubitisha. Ngaho rero ibintu byose, ubwo genda urarenga hariya uhuma n'ingwe, n'ubundi nka kwa kundi nakubwiye imbaraga, uragenda ziza, ziza, ziza. Dore rero ukuntu ugomba kuzikotorora, uzikotorora. Yego. Wayibonye? Ariko bakumvise. Ariko bakumvise, reka ngupfunyikire agapfunyika kazagufasha muri izi mbaraga uzabura kwitwaza. Agapfunyika ntugatwaye nabi kakabura, naguhawe umuti. Urakoze mubyeyi, cyangwa bika kure cyane sinzakabura. Genda, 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 huti, huti. Ndabizi mubyeyi, mumbabarire mubyeyi, ngiye kubikora ruzungu. Yashaka kuri kure iki?